Mukando Hamari Goretti na bagenzi be bari mu byiciro byatoye abahagarariye kuri wa kabiri bavuga ko intambwe ibi byiciro byateye ishimishije ariko ngo hari imishinga yabo ikeneye kuzamurwa n'uburenganzira bemererwa n'amategeko y'u Rwanda batarageraho uko bikwiye. Imishinga y'abagore benshi birabananira byamunanira akarekera iyo ibindi bikabura isoko bakaberwa aho babijyana. Ubwo rero batwegereye banatuvuganira bakadushakira isoko. N'uyu munsi hari aho ukigera ugasanga nk'ugendera ku kagare hari aho udashobora kugera, bisaba ko baguterura ku kagare kandi ntabwo ari byo. Ubu hari uburenganzira bwawe ubusa nk'aho ubujijwe. Abatabona, abafite ubumuga bwo kutabona nabo hari aho bakinanirwa kugera kubera imiterere y'ibikorwa remezo bitarashyirwa mu bikorwa neza. Urubyiruko n'imbaraga z'igihugu kandi zubaka, bisaba ngo byibura bajye badufasha banaduhugure ku buryo no gukireye imishinga byajya bitworohera. Urubyiruko rwinshi rwo mu karere ka Rubavu batunzwe no kwambuka bajya muri Congo, abenshi niho bakoreraga imirimo yabo. Twifuzaga ko mwaduhora nk'uko nubwo COVID itoroshye cyane ariko bakatworohereza tukongera tukajya twambukira ku majeto. Umwe mu batorewe guhagararira abagore mu mujyi wa Kigali avuga ko icyorezo cya COVID-19 cyagize uruhare runini mu kudindiza imishinga y'abagore mu byo bagomba gushyiramo imbaraga, hakaba harimo gukora ubuvugizi bugamije kuyizahura. Nkaba numva mu byo tuza kwibandaho jye na bagenzi banjye turi bugirirwe icyizere cyangwa twagiriwe icyizere ari ukugira ngo turebe ese mu gihe nk'iki kidasanzwe hakorwa iki kugira ngo imishinga y'abagore ye gusubira inyuma cyangwa ngo ihagarare burundu. Ministre w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango Bayisenge Jeannette asanga uruhare rw'izi nzego ari ingenzi mu iterambere ry'igihugu, akavuga ko Leta izakomeza kuziba hafi kugira ngo zuze neza inshingano abazikuriye basezeranije aba batoye. Ni byinshi badufasha, icyo rero tubasaba no gukomeza ubwo bufatanye bwa hafi na hafi, kandi nka ministeri n'ubundi tuzakomeza gufatanya nabo kugira ngo tugere ku ntego twese twiyemeje. Icyo tubasezeranya n'ubufatanye nka ministeri n'ubundi ibareberera, kuko inama y'igihugu y'abagore ikorana na ministeri n'ubundi tuzakomeza gukorana nabo. Aya matora yabaye mu mutuzo ariko hakaba hagaragayemo guhanganisha ibitekerezo mu buryo bukomeye kugira ngo abatora abone aho bahera bahitamo abagomba kuzabahagararira. Jean Paul Maniraho, i Kigali.